Mama, urandodeshereza imeze ite? None se reba uko igitenge cyanjye kingana, barakudodera ifite ingana gutya. Mwiriwe yemwe. Muraho. Ntabwo mbyemera. Komera. Muraho. Mwigere dore agate. Twicaye tuje kudodeshereza uyu mukobwa wanjye ijipo uyigeze, toraho izi nkweto zigeze. Abakobwa bigigeze ko birataga n'ibirebire wapi kandi babikuriragamo. None se si byo byiza, si urabyemera mukobwa? Ntabwo nabyemera, ariko mama ngiye nambara ikintu kigenda kirakubura hasi, bisa nta ndi gukuburira abagenzi, nta ndi gukuburira abantu, maze nimba mvuga ngo ni ndende. Ni wowe uri bwishyure se cyangwa njye urakwishyura? Mama, niba ari byo nabireka, wabireka. Umwana udashoboye kwiyishyurira amafaranga ni ngombwa ngo umudodeshereze ibyo ushaka, ahubwo urambwira wowe cyangwa udodesha nabi. Urageza hariya ku kirenge. Mama, ntabwo biravamo pe, niba ari byo birebire simbishaka. Ariko turihakanira uriyishyuriraga. Nese murandodera rumbiya njyewe ndagenda nakuburira abandi. Turakudodera ibyo uzakuriramo. Ntabwo bishoboka, vayo upime turebe, uwo upime turebe aho tuziragera, usanga ari birebire simbyemera. Noneho tukudodere ibijya mu gisate kimwe. Vayo upime turebe. Tukudodere ibijya mu gisate kimwe. Bijya mu gisate kimwe, reba ariko hasi iriya. Hari abatayeri batabigize umwuga, twebwe dufite. Siko naje gusanga na kaka atabyambara ari kaka. Aha. Ariko nyoka arabyambara. Niyo vizira ya mama se ibyamba, mama ntabwo aramenya ibigezweho. Kuru namungani mudodere akaresha gutya. Ushiraho na pasi wigezamo. Niryo terambere urimo kwereka umwana wawe. Nagende yiyambarire ntacyo bitwaye, njya mbona n'abandi babyambara. Aha, reka mudodere ibyo washatse. Niho iminsi igeze. Ariko ni mudodere bizajya bijya mu gisate kimwe, ibyo ngibyo ntuzabimba. Ntacyo bitwaye icyo gisate kimwe azajya. Ariko tayi uguze ibigezweho. Oya reka mbagire. None se kuki mama akubwira ntubyumve? Umva, ejo bundi nahuye n'umukobwa yari yambaye ipantaro igaruka inyuma gutya, ngo yaragiye ajya kuyigabanyisha ngo umutayeri apfunyika uruhande rumwe gusa. Agira ati? Ararupfunyika. Oya da, ntubigenze uti. Ubiringanize neza. Yamaze kurupfunyika rero, noneho yagenda inoze ikibuno kikajya mu ntuza imwe mu gisate kimwe. Ikibuno kijya mu gisate kimwe, kijya mu gisate kimwe. Ibyo bintu wowe wakwemera ko tudodera umwana wawe? Oya ubiringanize. Akase reba nk'akajipo nambaye, ubu kano kajipo si keza. Ubu mudodeye ijipo igarukiye hano. Ntabwo nayemera wa. Pasuwa turageza he? Urageze hano ngaho. Mbasha. None pima nyine turebe, si amafaranga ushaka. Si waje gushaka. Ubwo urashaka kurimbura abahungu bacu rero. Si amafaranga waje gushaka. Naje kubashaka ariko mbatoza n'umuco. Udutoza umuco. Oya kuzana ibya kera. Kandi ibyo iyo viza yararangiye. Ariko utamwegereza utajya urakora ku mubiri we, nawe ndabona utoroshe. Namupima namukozeho. Oya utazi uramukoraho, dore abatayeri bubu bakoragaho nuko bikagenda ukundi. Ntukoreho upimire hano. Niba afite rukuruzi muri we ubwo ndakoraho. Niba ntayo afite sinkoraho. Oya upimire hano. Yipimire muve mu magambo, mpima turebe. Ubundi waza kudodesha uzanye na nyoko kubera. None mama si wowe uranyishyurira. Neza kukwishyura bivuze kuzana nawe. Gusa ngenda nagerayo yasanga natodesheje rumba cyakageze hano gusa kumva. Nanjye ndabizi kuko mfite experience mu kudoda. Hagize ipigeraga mu mabere. Dore bahera hano ariko si tayeri nawe. Itonde. Reka nkwereke. Taye nabivuze utangiye kuzana amabere gutya. Hasi iyo ngiyo ngenda yize ndayikeneye. Ntabwo nyemera pe. Basuwa turayizamura tugeze hano. Geza hano igihe. Hano. Ase uyu mutayeri arumvara. Taye. Nibyo twavuga. Ntabwo ushoboye kudoda katujyana ikiraka cyacu tukijyana ahandi bataye. Nta kibazo bazabadodera bakiri uruhande rumwe. Ni igisate kimwe. Bazabadodere mu gisate kimwe. Nta kibazo. Ubwo akazi ka none aha ndakabuze. Niko. Ubu abakiriya ba none aha ndababuze. Reka mbe ntegereje abandi ariko. Mukomere. Komera makwege we. Komera cyane. Komera nawe. Ise raho se? Iso arakomera. Iso nawe. Ntabwo ujya gaso. Wabwira umuntu ukavuga ngo iso. Ndahise narindi uvuge. Wabwiye ni papa wawe ameze ate? Ndamwubaha se ni papa. Nje hano iri kote hano ryagize ungirire. Kandi ndaba njyambaye. Njyambaye. Ndahita turyameze ribaga iryawe. Ribaga iryawe. Si iso si wakubwiye ngo urizane rikudodere. Mama y'Imana ni iryanje. Ubwo se ko mbona risa nk'iryazo. Rya rindi yahizaga ibintuza. Icoro kucice iri ni iryanje da. Neze buriya ntabwo ikaramu nayo wari uhari. Rebye ni iryanje. Ariko wa muhungu we Ico gikundodere nyine. Si igiceri ca senkani. Ca senkani ukabituranye uko naso. Neza. None nkaba ndadodererwa neza. Senkani agahahira abakobwa n'amahungu. Senkani agahahira abakobwa n'amahungu. Nje ndabishingiye. Nicyo gituma nicara hano ni ukugira ngo mbone amafaranga. Ibyo bikakureba nyine icambere ni uko mbona wandodeye. Ndakudodera. Senkani. Igiceri ca 50. Ntabwo nacyemera. Ahacitse hose uhabibona. Ndakaba ndamakinya sinacyemera cya senkani. Ni mama uraje. Harya hazagamo no kubanza Naje kukureka. Abanzagamo no kubanza gupima. Ibikote ko kirimarima gusa. Koti iri koti wabura gupima si. Karimana ryose wasinze. Sinangiri buri dodesi. Se kuri dodo bisobanuye ko warishishe. Oya niyo narica nabonye ni ukugira ngo mbone aho mpera. Ngize urishimwe ryose naje kwibarabara. Oya ni ukugira ngo mbone aho mpera ndidoda nyine. Cyo gikuru. Kiri kuritanyura kandi ubundi kugira korosha ibintu urarinda tutarikozeho. Nedoda nayikozeho. Nuko ngo haje tekinoloji. Izo tekinoloji ntabwo zagera iwanyu. Nta kuntu wadoda utangozeho. Ariko iso ubusize duherukana. Ibyo bintu umva nyine. Kushiramo. Ndetse mvuge nyoko kandi ari so twavuganye. Mvuge nyoko navuganye na so. Igihe mperukana na so umva nyine igihe mperukana na so. Yaramwe ngo nzakudodera ikabutura muri iki ipantaro muri iki kintu. Kikabutura. Ipantaro. Ariko nkabidoda nk'umutayeri ufite experience. Experience bavugaga rero inkono yaba yashiriye. Ni ibijyanye no kurya. Ntabwo harimo gushirira no kurya. Ubwo bivuze ko nyine ntabwo nshiriza. Experience. Bivuze ko nyine ntabwo ngenda nshiriza. Ntabwo ushiriza. Cyo gushiriza n'imyenda wakirimarima we biri guhurira. Uyiteraga ipasi ya pantaro. Reka manze ngufate. Ipantaro niyo nje. Reka manze ngufate ibipimo by'ipantaro so yansigiye amafaranga. Ntabwo yanyishyuye se. So yaranyishyuye. Kigoryi gusa. Yarakwishyuye. So yaranyishyuye nyine. Ndabanza ngupime. Urahera he? Ndahera ku matwi. Matwi si. Ndankora. Ndagupima ndagukozeho se. Ndagupima ndagukozeho. Kandi reba nakugupima ibijya ku ruhande rumwe nabyumwe sati umwe ndagupima ipantaro ngewe mfite gisipira uringanije n'umwata mwata wa se cyane yambwiye uri kukigira kinini yambwiye ngo iki gihembwe gishize ngo ipantaro yagusimbutse ngo ngerageze nkore iyo uzakurira. Iyi soya ni ntoya kabwira. Oya ngo ngudodere iyo uzakuriramo. Ngiye kungana nk'uyu. Ndacyategereje gukura we mama. Iwanyu baragwingiraga. Hasi ufite. Hasi ufite. Bitundese. Ni mama. Nabakimba. Genda nzayarya. Genda nzayarya.